se nka papa w'umwana muraherukana murabana se urabaje turaherukana ubwo se twaba tubana ntago tubana inyuma ye ntaba nta wundi urazamo se ntawe uri singo nibyo nshaka kandi nta wundi wakiyaminiya ntawe kuba singo mba numva bikimishije kurusha kuba ndi kumwe n'umuntu kuki wazinutswe gukunda byagenze gute mukarusha ntabwo nazinutswe gukunda ahubwo nabonye uwo nkunda kurusha abandi bituma nguma kuri uwo kandi wari uvuze ngo uri singo nyine nabonye uwo nkunda kurusha abandi ntabwo namuvuze kugira singo yabingira singo uze ko wikunda nkunda feza nkunda umwana wanjye umwana wawe nyine areko se ese uri umwana wawe areba inatakora ibyo atakora se ni ibiki ibyishimo arabimpa bintagije byose ntabwo mushaka kubitekereza aramagije naraguhagije nanabyemeye ariko harya uvuze ngo ni umuhungu n'umukobwa ni n'umukobwa please ubwo nta bindi ukeneye ataguha mba numva bo none se akumara ibindi mbona arabyihanganira umuntu wese w'umugabo w'umumama cyangwa se w'umukobwa akenera umugabo niko bimeze umukunzi akunda cyane nk'ayo wamwigeze biba binakomeye kuri wowe tubwira ahubwo ubyitwara mute njyewe mba numva byoroshye kuko ntabwo ari njye njyenyine ubyihanganira hari abantu benshi bapfakaye bataragira n'imyaka yanjye kandi mbona bakomeje kubaho gutyo hari niba biyemeza kubireka juste byagenze gute rero imwe muri izo mpamvu nyine ukoreye ikibi kugira ngo uzine kuvuge ntawe uzongera gukundana ntabwo ari ikibazo cye ni njyewe buriya njya mvuga ngo igihe kizagera wenda nongere mbona uwo nkunda simbize gusa ikibazo ni wowe uravuze ngo ni wowe udashobotse urambeshye ikibazo ni wowe ndavuze ikibazo ni ukubona uwo nkunda ntabwo amukundaga naramukundaga none se wamwangiye iki ntabwo namwanze tubwire rero byagenze gute twihaye poze nihaye poze ubuse nawe niko bimeze ndakeka ibyo bintu wamona ntibyagukora nawe niko bimeze nawe afite poze ehe ntabwo byoroshye ariko se ubundi wa mungane utekereza kubyara undi wapi ntabwo ari vuba ariko nyuma y'igihe umunsi ufite imyaka ingahe harya ni ingahe nta mukobwa ujya uvuga imyaka ntuzayikubwira azaba akubeshya kugira ngo batumve ko ushaje mva yewe guhaza ntacyo dusoze base mu bantu bari hano hanze b'abasitari shaka umuntu umwe ubazamo ikibazo b'abasitari rega sinzi ntabwo njya ntekereza ku basitari cyane ku buryo mbibazaho numva ntawe wahita aza ako kanya no mu bo mwakinanye amafilime n'ab'imiziki n'abandi bose inshuti zawe amaji de black ni umushuti wanjye yanze kuntumira mu bukwe bwe kandi yari afite nimero zanjye muzamumbarize impamvu amaji inshuti yawe byatari kandi ntiyagutumiye mu bukwe ntabwo yantumiye
ngo umuzima busanzwe buri ukunda kurya iki? Njye nkunda kurya ifiriti pe. Ifiriti irabyibushye. Api. Bo ifiriti niba inabyibushya ntago mbizi, gusa nzi abantu bayikunda kundusha kandi bananutse. Ayo mafiriti yo hizi ubwo ntuzaturika. Aya nta nubwo nyarya cyane, gusa ndayakunda. Ariko sumbaje icyo nkunda se, icyo ukunda ariko ntabwo kirya. Uno tuvugisha ukuri, ubujye ukora siporo ahandi wanyu no kuzamuka tubyina ni siporo, ubujye wazamuka kangahe nyine siporo, like kuko ugomba gukora siporo nk'umuntu uwo ari we wese uko ukeneye kuba afite. Njye siporo yanjye ni ukoga. Mwibase muri pisine? Muri pisine cyangwa mu kiyaga. Ukora kangahe mu cyumweru? Kabiri. Imvura itari kugwa. Uzaze tujyane. Tuvuge nk'ubu ngubu tujyanye koga, twahanye gahunda. Njye nawe tugiye koga muri pisine. Tuzagenda saa ngahe, bigende bite? Kunge nk'ubu njye ntabwo mbizi, unyigishe gute? Unyigishe gute? Haba hari abarimu bo koga. Nyine ni pratique. Teori ntago nyizi, ariko pratique wazayibona nyine turi koga. Ntabwo turi kogana ariko? Turi koga. Hariya ntabwo ari ukogana. Koga muri pisine imwe se? Ni ukoga nyine. Nyine twogana. Muri rusange koga. Koga nyine. Ariko muri pisine imwe turi benshi. Turi benshi. Uze turi babiri humu. Rero ntago bajya babivuga. Kogana muri pisine wapi? Kereka kujyana muri dushe, aba bavuga kogana. Ariko abyumvisha byihorere, abahungu baraguha wirata.